Niki kintu cyagutangaje mu by'ukuri ugeze mu mujyi? Je kuva nagera ino, imyaka yose maze 10, natangajwe n'ibintu byinshi cyane, ariko ndavuga bikeya. Ikintu cya mbere cyatangaje cyane cyane ni ukuntu uri gusanga umugabo yashizemo ibisuko, niba ari ibisuko, niba ari menshi, Kubona akaba imisatsi. yisukisha ibisatsi kugira ngo bigwine. Icyo kintu cyarantangaje. Ikindi? Ikindi ni imodoka ndimo kubona aha ngaha, zimwe zagenda zisubika inyuma, hanyuma ntizigwe. Se nayo imodoka zaragutangaje? Ikambwira iti inyuma, hanyuma ariko ntigwe, kandi nagomba ibintu. Icyasangaje muri byose, nari nzi ko idirishya rigira inzu gusa, ariko nasanze ari imodoka igira inzu. Si ikigaragaza. Eh? Ibyo bintu nibyo byantangaje. Se buriya toilette zo mu ndege bazicukura gute, bazimba gute ibase zo mu ndege? Naje maze iyo myaka myinshi, ariko nzacibaza ntacyo nzi. Ariko wari wabona cyangwa turabona indege, ariko nturabona indege. Kandi zihari aha ngaho, zirahari, ariko naje icyo kibazo sinari. Oh, icyo kibazo nanjye nari nagize isoni zo ku Ngo habamo na resitora kwanza, wari ubizi ibyo? Mwese. Ikintu cyababaje ni ukuntu iyo bari mu rusengero ugasanga ngo hariho ngo igiseke cyo gutanga 10%, ngo amashimwe, ngo isadaka isanzwe, ariko simbonemo igiseke cyo gutanga amafaranga yo kuzamuka cyangwa se kugura ibikoresho byo kuzamuka ruguru. Umusanzu. Cyangwa se umusanzu. Nicyo kintu cyakubabaje Icyo kintu cyane. cyarambabaje cyane. Asante sana. Ntawe uranashima n'umwe ngo ntanze iki gikoresho runaka cyo kuja gufasha ruguru. Iki gikoresho uba ushaka ko batanga ni nk'iki? Nk'imbunde, cyangwa se bakagura amasasu, cyangwa se bakagura iteni nyine. Bakayitanga mu ikanisa. Bakayitanga mu ikanisa, bagashima umwana yaragize, abana bararwaye, umugore yarabyaye. Abana bafite Avamo ngo inzara. ntanze imbunde yo gutabara.